Mana yanjye, mfite ibitotsi pe, kandi ukuntu nabyutse kare uyu munsi, ndabizi ko ubu Fred ari bumbaze akazi ke, yumva ko ngomba kuba nabirangije byose saa 3. Ah, eish, ndabona wazindutse. Siniyumvise ukuntu nsangiye ibiro n'uyu muhehesi. Waramutse Fred. Nishimiye kukubona. Nishimiye kukubona. Ntumpobere, ntumpobere, ntumpobere. Ah, yarongeye arampobeye. None se uri gukora kuki se? Urebye nta bintu byinshi mfite. Ndi gukora kuri proposal ya kabiri wansabye gukora hejuru. Mu by'ukuri ndi gukora ku mushinga witwa Sinshaka Kumvogera. Harya si uyu munsi igomba kuba yarangiye? Umva se, niba ukeneye ubufasha umbwire. Kandi uri ku mushinga w'inkoko wagombaga gukoraho. Reka nkubwire. Guhera none. Urumva? Umubavu wawe urahumura neza. Kandi wowe uhumura nk'ubugari n'ibishyimbo wariye mu gitondo. Ubundi kuki umenya ibyo wariye? Mfite byinshi ngomba gukora muri iki gitondo, ndashaka gukomeza akazi. Ibi bivuze ko ugomba kugenda bro. Sawa sawa. Ubundi sinzi impamvu nsigaye nibagirwa. Umenya ari umubavu wawe uri kubitera. Ariko umushinga w'inkoko turi gukoraho. Igitekerezo cyawe cyaremejwe. Nibyo? Yego. Ayo ni amakuru meza. Félicitations. Ngwino sha. Ngwino. Numva. Ntumbwire ko ibi bintu yaba bikoze. Iyo ni isabune nshya mu mutwe. Fred, nyamuneka. Ariko rero ndibuka ukuntu wakoraga cyane kuri uyu mushinga. Ubu uriyumva gute? Ntakubeshye ndishimye. Kubera ko ubu nzafata akaruhuko gato mbere y'uko umushinga utangira. Yesu we, tukivuga ku byo gufata akaruhuko, ushobora kunkuraho izo ntoki zawe? Ese nagira icyo nkubaza? Oya pe. Uzi ko kuva watangira gukora kuri uyu mushinga wataye ibiro? Rero urabona nahoze ntekereza ko ubwo umushinga urangiye ujya gufata akaruhuko, wite ku buzima bwawe, ariko ntuzibagirwe no kwiyitaho ngo use neza di. Fred, birahagije, birahagije. Ndabirambiwe. Bangamiwe n'uburyo utuma niyumva. Amagambo yawe adakwiye, kunkorakora bidakwiye, wabuze ukuntu ibyo bintu bituma niyumva. Nta makuru ufite. Ndabirambiwe pe. Aho abantu bakorera hagomba kuba hatekanye, nta hohoterwa rishingiye ku gitsina rihakorerwa. Abakora iryo hohoterwa niyo baba bagaragara nk'abantu beza, bagomba kuregwa ndetse hagafatwa ibyemezo bikwiriye. Amabwiriza y'ikigo agomba kwamagana gukorakora bidakwiriye.